Y'abarimu ko batari bahagera ra? Nibo barimu we. Nazindutse njye 2:00 zageze bataragira aha hantu. Mayi, uramenye ako kantu ni Habe kabi. Bategereje gato. Byenda gusetsa, mba nazindutse kambe mbategereje, nta kibazo. Kambe so mu tudokema hano. Muri aho bameze bati mugarara. Genda gusetsa, mba nazindutse rero. Genda gusetsa, buriya ndi umuntu wikunda, wambara neza, mba nambaye n'intoki. Icyo wambaye? Ni karuvati. Karuvati se yo mu bipapuro? Kabaye. Iyi karuvati y'umweru siko abarimu musigaye musuzugura? Oya, ntabwo ari ukugusuzugura. Aha, ubwo wigisha mu wa gatanu nigisha mu wa gatatu, uranyuriye. Bikoze ibintu bijyanye no gukurikirana bodaboda. Wareka kunyurira koko? Ntabwo se ndi kuvuga ibitari kurebeka? Ntabwo dutegereze mwarimu Gashuhe. Ubundi inama yatuzanye hano ni ahari iy'amabodaboda cyangwa iya karuvati. Sinzi impamvu uri kundeba ukangumaho. Habona ukuntu kiba cyasuzuguye. Aseka ari uhembwa umushahara menshi uyashira. Reka dutegereze mwarimu aze nkawe turebe ko twajya muri iyi nama. Areba. Gashuhe nako Gashuhe, Gashuhe wowe ntaho hehe, ni kuvuga Cyoma. Mwarimu Cyoma bamaze kunyereka inshuro eshatu zose de bari kunyereka ngo araheheta ubuzu bwa bukobwa bwose buza bwambaye. Ye, hari igihe hari agakobwa kambara noneho kakajya katangira kugira ngo ukiri aho ngaho. Reka ngufashe, ihangane muvandi, kukuvugaho ntacyo dupfa n'ubwo wangurira byeri. Nigeze kwigisha agakobwa kakambwira ati: "Master, iki kiba ubwo nyine arimo bwati ngwino wandike ku kibaho." Ni mwarimu Gashuhe, ntahari master se wa nyine ndani ni Master Gashuhe. Noneho ambwira ati: "Master Gashuhe, ni iki kibazo kinaniye kucyandika." Nyabo. Kijya gusa nk'icya Yerekayiza, yambaye akajipo. Noneho nagiye kubona mbona ndamujya agiye yibwa imbere, ari kugira gutya. Ndavuga ati: "Iyi Kampala Nairobi Kenya, iyi Kampala Nairobi Kenya iri kuzajya koko kanani." That is a miracle. Ndavuga ati: "Wa mukobwa, ibintu rwose by'ubuhehesi atari." Ariko aravuga ati: "Genda nuza genda gusetsa ko yakijwe Cyoma we kakunda kugira aragira ngo we wabaye." Ubwo rero Guhengereza ku kibuno bagushaka yiyi. Ni ikimunosi. None se kugira ngo yazunguze? Ni Mombasa Nairobi, ni Mombasa. Bishatse kuvuga Nairobi. iki? Gutya nyine. Nyine bishatse kuvuga iki? Nyine abatekeni baba kandi niyo mpamvu utagira ubwo ubwenge abakobwa bagiraga bakagira. None se ibyaha bikorerwa ntabyo uzi? Erega sibi. Mwarimu iyamaba abanyeshuri ubabwira ati: "Mwa banyeshuri, udashoboye kugira ijipo igeze ahangaha, udashoboye kugira ijipo igeze ahangaha nk'ipantaro yawe, urumva?" Kugira ijipo igeza. Ngo pasura wenda iba igeze nk'ahangaha. Kubera iki si ngo ni umukecuru? Rero ribiraje ikujyane Can you happen? Ni ukuri, ariko nawe ufite inuza ndende. Oya da, inuza, oya da, ufite ngo n'umurisho muremure, oya. Gatuye umugimba nahageze, babitabiriye inama nkaho ndi mwiza. Nta kintu cyose uri kuvuga utari kwihara, wagira uvuga ibintu bizima. Ariko natihara munsi ko ari njye ufite ama wigisha That is a amashuri miracle. makuru. Wari ko n'umuntu yakoze kumba yarapfuye ahagaze. Ziba. Yararangiye. Nje kubakoresha inama, kandi inama nje kubakoresha ni nk'iyi ngiyi kamanze nanicaye. Ariko Gashu, umenye ko ukongerera babugukuyeho ubwo kongereza deregiteri babugukuyeho no gusigaranya amashuri makuru. Uracyavugishwaga kuva na kera, oya da. Mbere hose se yarakuyoboye? Uhereye na kera uracyavugishwa, Gashu, naho wandusha ikoti, naho wandusha karuvati, ariko muri bose. Muzi ko ari njyewe uba wambaye ikote. Reba, reba, reba karuvati iri he? Reba karuvati. Karuvati iri. None se nicyo cyatuzanye? Oya. Ikositimu y'imeze ute? Reba karuvati. Bo ibyo tubyihoreye. Gashu, kora aho yavuye mu Buyapani. Mu Buyapani. Iri koti rimeze ute? Iri koti uri kubona we atari ryo mu Bushinwa. Nanibagiwe no gufunga neza we. Icara n'ahari ibyo byatuzanye, twicara tugakora inama. Iyi nkweto urayireba ute? Ariko rero ubundi bukire turabusangana, uretse ko twafashe aka kazi ka leta tukavuga ngo tugomba kugakurikirana. Akazi ka leta rero, nkanjye wungirije diregiteri yambwiye ati: "Rwose aba barimu mukorane ukwiye kubarundarunda ukabakoresha inama." Nk'ubu ngubu hari ibintu ibintu gahunda iherutse kugera kwa umukuru ivuga ngo Gashusi gayuheheta mu bana wigisha. Rekeraho, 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 rekeraho. Baravuga ngo genda gusetsa, usigaye wiri kuri gusetsa abakobwa b'abandi mu ishuri, ukaba uzatuma bagira nyine imipira imbere ya yindi igira amezi 9, ikagira igitego kikageramo kikagira. Ubwo rero ibyo tubiretse, arambwira ati: "Rero umuziranenge Gashuhe, rwose tuzi ko witonda, mu banyeshuri wigishe kera hari abashingiwe bakora n'ubukwe, ariko ubwo genda ukoreshe bagenzi bawe, kuva ari wowe wigisha mu wa gatandatu, undi akayigisha mu wa gatanu, undi mu wa kabiri, ubakoreshe inama." Ni mu wa gatatu, nakora nibagiwe, ni mu wa gatatu. Ubakoreshe, ntana narangiza, ubakoreshe inama, ubabwire ngo barekeraho ibintu byo guheheta bagasambayo. Gashuhe bagasambayo. Bagasa. Bagasamba se bari gupfa? Oya, gusamba. Samba. Si gusamba. Yo, Konzi kari yo. umuntu bagupfuye. Kugira. Agasambira yo. Ukagira nyine. Kugira se? Ukagira nyine babana, wazagira nabi wa mupira ukabagwaje imezi 9, igitego kikagira. Umva rero, umva rero. Niko tekinike. Nibuka ko bagukuye kongereza deregiteri, inama ninjye wayitangije kuko nta wananza aha. Ariko nanjye babizi. Uducoma bacoma bamaze kumundegera inshuro eshatu. Kabaye.